Umugabo ari mu murima w'amashu kwa Kirisi izi mu rugo, umurima w'amashu. Kuri bana amashu ye hari abagiye barayona barayarya. Uzi kugira amashu ugasanga bari kuyarya? Ninde wariye amashu y'abandi? Dirani. Umugabo yararebye arababara, yahinze amashu atuje arababara. Gakwavu karamwumva, konye kareba abandi, gacisheni gacisheni, baragakurikira n'imbunda kubita kuri kadahumeka. Rebe shyiramo isasu, aragakurikira. Kuturanye filime, kwavu ntabwo warufata. Hey! Kurikira urukwavu, rebe filime. Arapima, gakwavu kaza muri kaburimbo. Urebe, urebe, rekura isasu. Andahadun, andahadun, ngo ni cya gikorwa umuntu akora buhumyi, igikorwa umuntu akoze buhumyi, niko iyi filime bayise. Banza usanga umuntu avuga "Sha, nabikoze mubutse ari buhumyi." Sriram Raghavan niwe director w'iyi filime, umusobanuzi we n'uw'ibihe byose banyita Rocky. Yeah. Dutangiriye muri Pune, muri Purabati. Hano hari umucuranzi mwiza cyane, mugabo aracuranga neza cyane. Hano hari umucuranzi. Hey, hey. Nuko dutangiye filime yacu, dutangiranye iki? Injangwe tusi, iki ni iki hirya hino? Ii! Umugabo hano aracuranga. Si filime zawe ugasubone, ni icyamamare, cyamamare. Umugabo aracuranga hano, sobanuye byinshi buranamuvuna, ariko nubwo yatwika gute bigira igiciro. Ni umusore ari hakuno aratuganira n'umuhanzi. Hano imbere hari agafoto gahari aha kwerekana umugore usa nk'uri muri studio, bari kumwereka hano turirimba aya manota muri studio. Tuve hano tugaruke ahitwa Magaripta City, ni muri Pune, turacyari mu Buhinde. Nakubwiye ngo filime z'ubwenge zitangira gahoro, ubona ibintu utari kubibona neza, ariko iyo nagafashemo nta mayobera akavamo. Umugabo avuye hariya w'impumyi, tuvuyeho tugaruke hakuno. Hari undi waje hano. Urebe filime witonze, uraza gusobanukirwa. Iyo urebe umugabo yaje hakuno, uramubona, ariko uyu mugore ni umuhitinzi we. Hasi iyi filime abantu bose bayirimo ni abahitinzi. Bamwita Tabu, uriya mugore aratwika. Yeah. Hano bari kureba agafilime, ati ndagutegereje iteka, unzanira amahoro. Ni agafilime bari kureba. Nakubwiye ngo iyi filime muri filime zose wabonye nyirabinoza. Bari kureba akaririmbo hano, ni muze hari kwireba, ni filime yakinaga kera. Yewe, narazikinnye. Kureba hano. Where are you, Pramod? Hari uwo muntu wakomanse ngo "Love from Denmark", love from Burundi imwe ya Kadafi we. Hari umuntu utanze comment uri muri Denmark. वो हेमलेट भी वहीं का था ना? Ni Hamlet wo muri Denmark, ni umuntu nyine ukomantinze. Urebe, ni umugabo n'umugore bibera hano. Umugore akaza hano mu gikoni, akaza kureba uko yabigenza binoza gake gake. Katurore filime yacu. Iyo umugore hano arateka neza cyane. Filime ni uku tuyitangiye. We tuza wicare, uraza gusobanukirwa bimeze bite. Aracuranga, numva imiziki nateka ni igiporezo. Iyo chérie Dani ari ku murongo. Hi darling. Bite Dani? अरे सुना तुम स्कूबा डाइविंग जा रही हो? Numvishe ngo uraza kujya koga. Yego, papa asigaye akora siporo. एक घंटा जॉगिंग करते। Papa asigaye akora siporo. Kumbe bari guhamagara akana kabo. Bye. Bye bye. Akana kari kabahamagaye video. Aunty aunty क्यों बोलती है यार मुझे? Ese kuki uriya mwana akomeza kunyita aunty? है ना। Basi ajya anyita izina ryanjye. Bisa nkaho yari umugore wa kabiri w'uyu mugabo, साल हो। atari wabyaye kariya kana. Mbega ni mukasi wa kariya kana. और कितना टाइम लगेगा? We yaramukamera, weteka tugate YouTube. And now for the main course. केकड़े को उबलते पानी में डालने से वो मर Nkuko nabwiye, mugiye gutekana nanjye, ba bakobwa nyine birirwa bateka bagashyira ku mbuga kuri YouTube. दो घंटे के Urabanza ukaza hano ukareba ikirungo kagira gutya na gutya ugatwika, ariko nta bantu bafite ibirungo bashaka kwamamaza. वो Nsigaye nanjye numva ku mazina yanjye nzongeraho ikirungo, filime nyitamo ibirungo koko. आप। Umugore arazana ari kwigisha abantu guteka. Urabona amafaranga yarabuze, buri muntu akantu kose abashije kuba yabona yakamera, avuga ngo wata kuri YouTube nkareba. Crab meat is an aphrodisiac. Iki giporezo kandi cyongera akanyabugabo. पूछना। Wumvisha abantu bose ibintu basigaye bakora byose, iyo utongeyeho kubyongera akanyabugabo ntabwo bitwika. Ngo ibi biryo ngo biri aphrodisiac, usanga byongera akanyabugabo, birwanya akanyabubwa. Menya mu Rwanda hari ikibazo cy'akanyabubwa kenshi. Friend. Abucuruza Colgate yamamaza avuga ngo iyi Colgate yongera akanyabugabo. वो करना चाहिए, TV में बात करूं, गर्मा गर्म सिमी के साथ। Nyamara ushobora kuba wakora ikiganiro cyitwa Sizzling Simi Hot ibiki. Uyu mugore yitwa Simi, uri kubeshya. तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आके? Gute waza mu cyumba ukambwira amagambo nk'ayo ngo nzakora ikiganiro cyanjye? तुमने मुझे Unekerezamo iki? Singh one. Korera isuku. Umukobwa zano rinete z'abantu zikorera isuku, hari ukuntu rinete ubona ziriho akavumbi, cyane cyane abakobwa b'i Kigali usanga rinete zabo ariko zisa. Your eyes are very normal. I mean, तुम बिल्कुल नहीं देख Amaso ye ariko ko iyo umuntu arebye abona ameze nk'ureba. मेरे उजाले का sense है मुझे। फिर time बताऊं? Mubwire igihe. ऐसा लगता है अभी Ndakeka turi akora ku isaha. 5:30 बजे। 11:30. Ko umusore bwise akora ku isaha, ariko twebwe Bomba. Umusore twavuye ameze nk'ureba ukuntu afite ukuntu agenda agakura ibintu mu maso, urebe gusa uyu munsi yabikuye mu byenge agashyiramo. Ukurikire filime. अरे भी। Yeah. Yeah. Umusore ameze nk'uri kugenda arunguruka umukobwa we. Ariko nanone ameze nk'uri kugendera mu kadorerwamo hariya. Yaje hakuno atangira kubacurangira. Ni mu karesitora. Ni umuhanga. Ni umuhanzi ubinoza. Eh eh. Atururi. Tururi umukobwa arareba, umusore araririmba. Buriya umuntu hari ukuntu aba afite impano utitaye ngo ese arareba ntareba, ubundi hari abareba amaso yapfiriye ubusa, yahombeye. Akayajya areba filime byibura nkazibagezaho. Muri resitora irimo wa mugabo twabonye ufite umugore, uyu mugabo yahoze akina amafilime twamubonye we n'umugore we amubwira tuzanshakire ukuntu nanjye najya nkina filime. Ni umusaza ze yaje kureba umwana ufite impano hano. Thank you sir. Ewa urarenze. बड़ा star बनेगा। Uyu musore azaba icyamamare, genda bibabwiye. है तुम्हारे पास Ufite impano जो सबको नहीं मिलता। Ntabwo ari buri muntu ufite impano. Sir, आपकी आवाज वो actor Pramod Sinha. Muze ijwi ryawe ko rimeze nk'irya Pramod Sinha. Pramod Sinha को तुम जानते Pramod Sinha uramuzi? बचपन में दूरदर्शन ने फिल्में देखी हैं उनकी। Nkiri umwana namurebaga kuri televiziyo. दाता। Afite filime yitwa Anadata. सुने कमाल। Yari afite indirimbo nziza. हो यार, गले मिलो। Ngwino unyambire shabona igihe wakinaga filime. Uyu musore ataraba impumyi ngo yari azi n'umukinnyi wa filime, yumvise ijwi rye ararimenye. Uriya musaza yakinaga amafilime kera, yari umuhitinzi. Uyu munsi baguhaye tip y'4000 by'amarupi, amafaranga menshi. कब 2 लाख इकट्ठा और मैं अटलू चलाएंगे। Amafaranga yose ngo ndayabika kugira ngo ndebe ko nzuzuza miliyoni 2, nkaba nabasha kujya kwivuza mu Bwongereza. Musore buriya usa miliyoni 2 byibura azajya kwivuza mu Bwongereza. Avayo hano hari icyana kiba kimunekaneka, kimuhengereza. Umusore uri kuzamuka yataye rinete, ahita agaruka yihuse arazitoragura. We cyana kiramureba. Uyu musore afite udukorwa kuri umuntu akaba yagira ngo ni muzima arareba, nanone ukongera ukabona ni impumyi. Turashize. Umusore yaje akasha. ओए! Bite? तुम जल्दी आ गए। Kuzindutse. करने आ गया। Nari nje kuba muri myitozo, zindukiye kuri ya resitora. Tight नहीं। Nyobora, nyobora ntebe. यानी। Amuzana muri resitora. Umusore kugira ku ndorerwamo arabanza areba niba afite fraîcheur. Urabibonye we kugera hano nanone aragwa. Uyu musore sasa aracanganye, afite utuntu yikora ukaba wagira ngo arareba, ariko buriya nanone hari ukuntu iyo umusore ariko ni umuhanga. Nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa amayobera yo ni ntayo. Iyo ni iki cyambayeho? Ati umunsi umwe umutima wawe wirukanka, undi munsi ukaba uri gutera cyane. Bimeze bite? Ibiki byambayeho? Hano hari uri kumushushanya. क्या देख रहे हो? Ureba iki? Turureba. Oh, baje kuri no umukobwa akomeje kumuba hafi, bamaze kuba inshuti, acuranga ku kazi n'umukobwa ewana iminsi yaragira ico bakaza no kurebana filime. Umukobwa ntatinyuka kujyana n'umwe, ariko Bosco se ntareba filime zanjye nakarazumva. Umusore akagira gutya agakora mu gapaki k'injugu atabanje gukabakaba, umukobwa akikangura. Umusore ni muzima, arareba bite? Bavuye kureba filime, umusore afite ukuntu akareba mu maso hano, yarangiza akireba bayibona, sinzi. Akaza hano, nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa. Umusore yaje hano atangira gukanda umurya wa piyano, iya. Iya. Umusore amafaranga barayamuha ku bwinshi kuko akazi akora agakora neza. Ubundi abantu nabonye badatanga tip, ariko mutangiye kugenda mubihugukirwa. Nsigaye mbona rwose nkabona umuntu ngo aroki ngo unywe agafantiri ya filime yari inejeje. क्या है तेरा नाम दे Abantu uwo munsi noneho yateguye ijoro bose byo kubafunga ku maso, babyine bafunze ku maso, bumve uko bimera. क्या Yewana, uno musaza asigaye akunda uno musore. मूंद के Akaba ari n'umusore yacuranzemo, abantu ntago bahabura, niho biba byabereye. अंधाधुन बेचारा बे Yeah. दिल आज से चल मंडे रात से Katurori. मेरे दिल के भी Yarabacurangiye kuko ubundi ikikwereka umuhanzi mwiza uzi gucuranga n'abahetsi iyo bibaye ngombwa arabacurangira. Eee wana, uriya mwana aracuranga ibintu. Wa musaza uzi ukina filime w'icyamamare aba yaje aho byabereye. Uyu musore ahantu yacuranze niho biba byabereye. Katurori, imbere baba bashyize agaseke kugira ngo uwumva yishimye amushyiremo udufaranga, amuhe uko yifite. Ariko nanjye ngiye kujya nshyiraho nimero yanjye, buri umwe yitanga uko yifite. Hi niko rebe umusore amaze gucuranga. Hi Pramod sir. भाई, मेरे गाने भी बजा लेते हो? हाँ, मैं आज Ese indirimbo yanjye nawe wamenya kuyicuranga? Apana hano. कल घर चले आओ, private concert कर। Ejo ndashaka ko uzaza iwanjye ukancurangira, njye n'umugore wanjye turi babiri. बहुत बड़ी फैन है। Akunda umukinnyi wa filime bita Rajesh Khanna. Sure sir. Uzacuranga indirimbo ze, urebe aranamuhemba. पता है, एडवांस है। Ayo ni avance Hi, sir. na aderese ntuyeho. Drink? No darling, I am driving. Ukeneye inzoga se? Oya, ndibuze gutwara imodoka, nta nzoga ndi bunywe. Muzehe yaraje gutumira n'umusore niyo Bosco uzaza uncurangira njye na madamu mu rugo. Hari abantu bajya bantumira bakavuga ati Rocky ni karame, usobanurira ngahe sha? Buriya ingagari nuko zivuga, zibwira ni 2,000,000 zonyine, nkaza nkagusobanurira filime itangiye kugeza irangiye iwawe mu nzu turi babiri. Urumva ibiciro ntarabikubise ishoka. Uyu nawe atumiye uriya musore ngo ejo azaza amucurangire we na madamu mu rugo. Aya nimwe nshobora kuyirya, ariko biterwa n'ukuntu twumvikanye. देख, अब मजा आएगा। Simi, reba iriya scène ukuntu irenze. Muze akunda filime nayo zikina. Iriya filime nayirebye inshuro 10. तुम कितनी बार देख Bimbo bagiye kumwica, we wayirebye inshuro ibihumbi, ariko uba ukomeza uyireba. जा रहा हूँ। Ejo nzajya Bengaluru. बुरा मान गए? Nakurakaje? Wedding anniversary है हमारी और तुम बैठ Ejo ni isabukuru y'umunsi twashakaniye, none ngo ugiye Bengaluru? आया था। Sheti yampamagaye. जरूरी काम है, शाम की flight. Ngomba kwihuta, ariko ejo nzagaruka. Ubwo ni Sunil Sheti, umusaza waza akina filime, akwereka umusore iryo joro yaratashye. As you can see, this is my Wa mukobwa yamuherekeje, umukobwa amwita Sofiya. Uyu musore gusa boss, uriya mu boss yamutumiye ati ejo uzaze njye na madamu ducurangire sha. Ubundi ucezereza ngahe sha? Bamuhaye n'avance. Urebe filime. Open this one. Mfungurira, mfungurira urebe filime. Agakobwa disi bamaze kuba inshuti, umusore azi gucuranga. Should I get a towel or something? Yes, can I also get a t-shirt, please? Waniza t-shirt yawe? Umukobwa yananyagiwe disi. Wibuke bafite akamoto ntagatwikiriye baragura yazana kure y'igisima, abanza atiza umukobwa. Umusore ufite ukuntu yihuta, ibintu bye bikora yihuse, urabona, ariko afite ukuntu akora ibintu wagira ngo arareba. We areba mu ishati agiye guha umukobwa, ahita aterura. Ageze hano arongera agenda gake, ameze nk'ukabakaba. Turiya tujeste tw'uyu musore muri kutubona. Uyu musore we nta muntu uri kumureba, hari ukuntu yitwara nk'aho ari muzima. Ni muzima cyangwa si muzima? Umukobwa akuramo imyenda imbere y'impumyi se, n'ubundi ko wakuramo ukambara n'ubusa ntaribi. K'ibitakureba. Hehe. Umusore ahita ava yaza hano, urebe ameze nk'uri gukebaguzwa ngo arebe umukobwa nimba ari kumureba. Ahita akora ibintu bye yihuse cyane, urebe nawe akuramo, umukobwa avayo, urebe do yo muraho abaretse gukora. No, अपना रे Ufite igifunguzo gifungurira icupa baje kunywamo inzoga. Pune की बारिश। Tunywemo ku bw'imvura ya Pune. Pune ni umujyi. Cheers to you being my muse. Leave that. Iwana muko ugiye kumera nk'umuntu rwose uzajya utuma mbona inganzo ndirimba sha. Buriya hari igihe uba ufite umuntu rwose akaguha inganzo. Abahanzi buriya niyo umuntu aguhemukiye mu basani, usanga yewana nzagukora hari ubumu, hari utuntu ahita arimba, abagome tubana nabo, bayuda turida nabo. Buriya hari umuntu uba wamuhemukiye yari iniga ye. रात Nanone hashya. बंद करता हूँ उसके साथ। Nabyo niba kumbwira ngo ngo sha, ngo wa mukobwa naririmbye hanze gushya, ngo noneho nzakora indi ndirimbo mune. Wine glass ढूंढ रही हूँ। Urabizi njye ngiye gufunga amaso. Noneho agiye kumena ikirahuri, umukobwa yafunze amaso ngo nawe arebe ko yabasha gukora nk'uko uyu musore akora. Agiye kumena ikirahuri, umusore aragiterura. Bigaragara ko uyu musore abona, uyu musore ni muzima, arabona. Glass टूट जाएगा। Uramena ibirahure wa mukobwa, kuramo icyo kintu wambaye ku maso. टूट गया, that's a sign of good luck. तुम्हारा mind. Ikirahuri iyo kimenetse ni amahirwe meza tuba tugize. Fata ikirahuri cyawe. Nyagasani, ntakikuboneye. Umusore arareba, umukobwa afunze amaso ngo ashake ikirahuri, umukobwa yita agira ate? Umusore arakimuterurira. Uyu musore ni muzima, arareba. Uyu musore ni umumeni, uyu musore ni umutubuzi, turabyiboneye, turashize. Kora ku mukobwa he, turashize. Iye nambaye neza, asanze nambaye neza, uze gutakare mugabo mwiza ni umugore arakupa. बस। Hey. Mu minota 10 arabaje. Oh, it's a wonderful mini grand. Ah, ibyo ni byiza cyane. तुम बिल्कुल भी मतलब देख नहीं Ese kuko ntabwo ureba na gato? Partially. Yeah, uri impumyi? Completely blind, ma'am. Yego, ndi impumyi cyane rwose. तब cricket की बॉल लगी थी तो ये optic nerve Mfite damage. imyaka 14, imitsi ijyana ku maso bayikubiseho baro rwose, twa dupira twa cricket. बजाते हो? Ariko uzi gucuranga? बस it's just about. Gucuranga byo ndabizi, kuko ndumva neza umuziki, ndawumva. Sure. Ngaho tangira ukore akazi wishyuriwe sha. Biriya bintu mba mbona ngo mwagiye arena, ngo hari umuhanzi wacuranze, nanjye nakagiyeyo, ariko ngiye mfite amafaranga. Ni muhanzi ki wahacuranze? Ejo akaza akancurangira mu rugo njyenyine na famille na madamu n'abana. Ntaje ngo mumbyige, numvishe ngo muranibana. Urebe muri iyi nzu harimo amaguru ari hirya n'amaraso, urabibonye we? Nyagasani, uyakoma amashyi. Nyagasani, hirya hari amaraso. Umusore kureba abona amaraso n'amaguru y'umuntu hirya, arakomeza aracuranga, ariko abonye amaraso n'amaguru y'umuntu. अभी तक romantic ही है। Umugabo wanjye ni romantique disi, yohereje umuhanzi ngo ancurangire. आपका bathroom use कर सकते Mada, waniza ubwiherero, waniza ubwiherero. Umusore abonye amaraso muri iyi nzu. Uyu musore ni impumyi, ngwino mujyane ku bwiherero. Hey! Inzu y'uyu mugore irimo amaraso, turayabonye. Bavayo, dore amaraso n'indabyo n'amarinete n'igicupa cyamenetse. Urebe amunyuza hano, kigwe amunyuza hano, amuzana muri toilette. Umugore yitwa Simi. Urebe nshira muri toilette aho bibera. Kwinjira muri toilette, ndagira ngo urebe filime witonze. Umusore yinjiye muri WC, umusore arareba, ni muzima ariko ni umutubuzi, ni umumeni. Urebe umusore yaje kunyara, arakamu. Muri toilette harimo ikigabo gifite imbunda, harimo ikigabo gifite imbunda. Nimba aricyo cyishe umuntu uri muri iyi nzu, sinzi. Uyu ntabwo ari we mugabo w'umugore uba muri iyi nzu. Umugabo turamuzi, niwe wishyuye ino mpumyi. Harimo ikindi kigabo cyambaye isengeri cy'utwanwa gusa. Umusore ni impumyi, uyu arabireba aramwihorera. Reba filime, harimo ikindi kigabo gifite imbunda, uyu aza gucunga. Hey! Urebe. Mureke, uyu ni impumyi, wimurasa, wimurasa. Hey! Turashize! Hey! Uyu mugore umugabo we turamuzi. Umusore ari kuza hano, wibuke, bazi ko ari impumyi. Wa mugabo wamwishinga mucurangire ukina amafilime yarashwe, yarashwe, yapfuye. Bisa nk'aho umugore n'ikindi kigabo bishe umuntu. Umugore ashobora kuba yiciye umugabo we, bikaba kwereka uko byagenze ubwo wa mugabo yatahaga aje mu rugo, aje gukorera surprise umugore we, amuzaniye inzoga n'indabyo n'uturyohereye. Nuko byagenze ku munsi w'isabukuru bashakanye. Wibuke yabwiye umugore ngo agiye muri Beyiruru, yamubeshye. Umugabo yaje hano Bangaruru, nako umugabo yaje hano. Umugore wanjye arihera, akaba kwereka uko byagenze. Njye numva umugore ari guseka. Ni mu rugo rwabo, yarebeshe umugore ngo ndagiye. Kugera hano abona pistori mu rugo rwe. Umugabo yabonye pistori mu rugo rwe, kugira gutya asanga umugore we bari kubinoza, bari kubinoza. Mugabo inzoga yahise imujabuka. Ibaze gutaha uje gukorera surprise umugore wawe, umuzaniye indabyo n'inzoga, ugasanga hari umwana muto uri kubinoza. Wibuke ukuntu umusaza waranashaje cyane. Bano basaza mushaka udukobwa tukiri duto, ari abahungu nene babikurikirana, dosiye bakayikurikirana. Umugore yiciye umugabo we n'umupfubuzi we. Uyu musore byose ari kubireba, byose ari kubireba, ariko yaracecetse, yigira impumyi aryuma. Abona ikigabo cy'igipfubuzi cyo n'umugore bari gushyashyana, bazi ko atabareba, ari impumyi, arabareba. Ni kuriya mba mbareba, mungambanira, muzi ngo simbareba. Baza guhanagura amaraso. Ikigabo kirano gifite n'imbunda. Umusore arabareba, aracuranga, yigira injiji. Urebe, uyu musore ni muzima, yigize umumeni, arabareba. Dore ibyo bari gukora, bazi ko bari gucurangirwa n'impumyi. Arareba, arareba, barakoropa neza, arabareba. Ibaza abantu bishe umuntu wamwishyuye, wamwishyuye ngo aze acurange, bamwishe. Turashize! Nababwira ngo sinzabukora ngoroke ngoroke. Uyu mugabo ntazize kuba yarabukoze. Umugore we namwiciye bitewe n'uwari yazanye ngo iki n'iki. Haye nyagasani, dore umurambo ukuntu bawukurubana, kurubana ujyana hirya. Dukomeze tubikurikirane. Coffee? Ngo ikawa. Polisi yamukurikiye, amenye neza ino mpumyi nimba ireba cyangwa itareba, kuko umuntu amubonye mu kanya ahantu yari ari gucuranga, niho umuntu yishe yari ari. Ahise amubona kuri polisi ngo aje kurega ngo ibyerekeranye no kwica umuntu. Umusore yahise abihindura ko uyu muginga arareba, ntareba. Uyu musore ni umumeni, yarakomeje ahagarara. आते हो? Niwe witekera. रानी को देखो ना sir, sir, truck के नीचे। Cyenyibagirwa nshakira ipusi yanjye yitwara, niba ashobora kuba bayishe. Nari nje kubarigera. Urebe, umusore azi guteka, ni muzima, arareba. Do ubonye fande igiye itagira vuba vuba, tavanga amahane ibyo avanga, ahita avayo. Urebe. पानी। Amazi kugira ngo afande adakomeza kumusaka, kaza no kubona ibintu bigaragaza ko ari muzima, aramuhereza. Sorozone, rebe umusore afata twa tuntu ajya abeshya abantu, akadushyira mu maso iyo tugaragaza ko ari impumyi cyane, amaso yapfuye, araduhisha. Kubera icyo ufite ikinyamakuru cy'uyu munsi cyasohotse, uragisoma? Oya, ni icyo guhehesha ipusi yanjye iyo yitumye. Gutyo mba mbikubwiye. Mbega, ariko uyu muginga ntabwo areba. Umusore twa tuntu ahita aduhisha, avayo. Sir. Nyakubahwa. Sir. Afande, kumufanda muri umuginga ntabwo areba. Afande, umuginga ntabwo areba, akaba yambonye ndi kwica umuntu. Afande ari hano n'icyuma mu ntoki. Umwicanyi iyo mubonye yica, nawe arakwica ngo utamurega. बताओ। Ndakwinginze, nshakira ipusi yanjye iraniye. School bus sir. Iyo ni bisi, cya cyana bita Bandu. देगा sir. Cya cyana, genda ugikubite, menye aricyo cyanyibiye ipusi. Afande akoreho icyuma: ngiye kugutera icyuma, ndebe nimba ureba cyangwa utareba. Please sir, तो कोई तरीका है क्या? Akureho icyuma gitunga ino mpumyi, yigitere, arebe nimba ireba cyangwa itareba. Gutera icyuma, impumyi yigira impumyi, irahagarara, ntiyashiduka. Icyo cyari igiki? My baby. Mva yapuze. कहाँ चली गई? Wari uri hehe? Come baby, come. अच्छा अच्छा, खाना खा। Ngwino urye, ngwino urye, nzi ko wapfuye. 2 दिन से कुछ खाया नहीं तूने। Maze iminsi 2 utarya, narakubuze. Arabeshya. Ah, uyu musore ni impumyi tu. Siko ibintu yavugaga ari byo koko, ni pusa ayifite. Umusore ni impumyi, kumva umusore ni muzima, umusore ni wese. Nyagasani, uyu musore umuntu agomba kurega akavuga ko yishe umuntu ni afande. Wakora iki? Are you Umusore yaje muri ya resitora gucuranga, ariko afite umujinya. Hi, Franco. Barakwereka wa mugore yaje kubasura muri ya resitora. And where's the chief? Uyu mugore ngo yarapfushije umugabo. Phone करती हूँ उसको। Yaje hano muri resitora yigize nkaho nta cyabaye. Hey! Red wine? That'll be lovely. Ndebera umugore, umugabo yapfuye, ari muri resitora ari gusohoka akanaseka. Muncerangire nyagasani. Happy anniversary, ma'am. Thank you. How are you? Uyu munsi ni isabukuru yawe, isabukuru nziza y'igihe yashakanye n'umugabo we, igihe yarwubakiye. ये तुम्हारा piano player काफी है। Uriya musore ucuranga piano ni umuhanga. It's fantastic, isn't it? Ni umuhatari. Boyfriend? Ni chéri wawe? Ma'am, आपका red velvet cake order. Mada, twagutumiye keke yawe. बेटे cake है ना? Ya yindi y'abadiyabetike. Please. Yego, rebe umusore aracuranga afite umujinya muri ya resitora acurangamo buri joro, arebe ko yabona udufaranga katururi. Yeah. Rebe umusore yaracuranze muri iryo joro, uyu arareba umusore babashe kumuneka barebe ni muzima. Arareba nareba nta mpamvu, nta muntu wo kwizera ubaho. Uzi ko wishe umuntu. Umugore yaje muri resitora avayo, ndagira ngo ukurikire filime. Umugore avayo, umusore ari hano aramureba, aba yigize impumyi. Umusore hano baraza kumuha tip. Ewana, musore ucuranga neza, ucuranga neza, bakamuha udufaranga bakamushyiriramo hariya, urebe. Akash sir को देखा कहीं? अभी auto. Akashi ugeze umubona? Akashi aragiye. Ese umukobwa arabona Akashi ntari kumuvugisha muri iyi minsi? Akashi ntabwo ari kumuvugisha. Dore wa musaza bishe akiri umusore yakinaga filime nziza, niwe wuyu yakinaga filime nziza te. Izi ni indirimbo yaririmbaga muri filime ze. सबसे बड़ी खबर आ रही है पुणे से, जहां 70 Amakuru atari ivumba, umukinnyi wa filime yo muri za 70 Pramod Sinha yaraye yarashwe. नदी के पास Iyi Pramod modoka ye bayibonye ku mugezi wa Indarayani गाड़ी में था उन ndetse n'umurambo wa uri muri iyo modoka. Nurse Radha Yadukina amafilime menshi, Nurse Radha, yakinnye amafilime menshi. कर चुके Pramod Sinha ने Nyuma yo gukorana n'abasitari benshi muri filime ze, yaje kubivamo, state के दंगल में atangira akazi ko kubakisha amazu anayagurisha. मुताबिक वो Amakuru dukesha umugore we, बैंगनी रंग के suitcase में ngo umugabo we ajya kuva mu rugo ngo yagiye afite ikivarisi cyuzuye amafaranga miliyoni 20, miliyoni 10 की जांच azitwaye. लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ खाली है, लेकिन Na n'ubu polisi iracyakora iperereza, gusa nta kimenyetso barabona. तमाम Urebe filime. बावजूद Umugabo, umugore yavuze ngo ajya kugenda yatwaye igikapu kirimo miliyoni 10, ngo agiye kwishyura, ngo iki ni icy'abantu bubaka. Kwereka hano muri toilette yari waje kwihagarika, ni wari uri mu kabari, kumba ari kwihagarika ari isaha nziza. Yari kwihagarika muri iri ntwari, abona isaha nziza, yari ari kuyinyaraho isaha nziza muri iri ntwari, akiterura bahise bamufata. Wa kigoryi, iyo sawa wayikuye? Yaratana, muri toilette z'abagabo barakubita, ndarengana. Umugabo yarakubiswe. Iyo saha wayikuye he? Ndarahira, iyo saha nayitoraguye muri toilette. Barakubise, isaha bayizana hano ku mugore. और ये घड़ी सिन्हा साहब की? Iyi saha yaba ari iya papa wawe wapfuye? मैंने ही select की थी dad के Iyo last. Saha ni njye wayihaye papa ku isabukuru ye. कुछ पता चला क्या? रात तक सब उगल देंगे। Ikirego mu gihe, dore ukuntu abantu babeshya. Umugore ameze nk'uwaje kurega kuri polisi, bahamagaye impumyi. Uyu ni wundi wacuranze piyano umunsi uwo mugabo yapfiriyeho. Akash. Uyu ni umwana wa mugabo wapfuye na mukase. Banyita Dani. पापा ने बताया था आपके बारे में। Papa yigeze kukumbwiraho, anyohereza n'ifoto yawe, ngo uri umuhanzi mwiza. उनसे last time. Yarambwiye ngo niwe wagiye mu rugo bwa nyuma. कैसे थे वो? Ese ujya mu rugo papa yari ameze neza? Yego, yari ameze neza. Careful. Yari muzima. Wibuke baramubeshye ngo arimo hano mu nzu. Dore umugore ukuntu yijijisha n'uyu wamwishe. Akash जी का statement पढ़ो जहां उनके sign. Soma statement yanditswe n'iyi mpumyi. 2017 को मुझे Pramod Pramod Sinha yarambwiye ngo nze mu rugo rwe ku itariki 27 z'ukwa mbere, ठीक 1 बजे nze gucurangira we n'umugore we. Pramod जी वहाँ पर आ गए। Hashize iminota 10 ndi mu rugo rw'umugabo, yaratashye. तुरंत ही किसी builder के साथ Arangije ahita asubirayo yihuse cyane, asohoka mu rugo. Barabeshya, bano babiri nibo bamwishe. Uyu mupolisi n'uyu mugore nibo bamwishe, intoki ze barazivunagura. Dore ndi na muzima, ndareba byose narabibonye. Witamo umufunga, arabe aryamana n'uyu mugore. Sore kure y'imbunda, ceceka wakigwa. Kumbe nibyo yatekerezaga, nibyo yari ari gutekereza, tuwabaraburiza nkabashyira hanze. Sinha के कहने पर Bigeze saa 8, madamu Sinha yarambwiye ngo nigendere, bamuzanira hasinya. Ni statement ivuga ibyabaye wa munsi, avuga ati: "Naraje ndacuranga, umugabo yaraje kuko yarahansanze, hashize akanya aragenda." Wavuga iki? Bahise bamuha n'ikiraka cyo kuririmba ku kiriyo cy'uriya muntu wapfuye. पल गिन गिन Abahanzi ubundi bakora akazi kamwe nk'aka Satani akiri mu ijuru. Satani ari mu ijuru ngo yari umuhanzi ngo wa danger, ndetse yari n'umuhitinzi. Ubwo rero abahanzi mwese munkurikiye mukora akazi kamwe na k'uwo mwene wanyu. ख्वाब मेरे हो गए। Bacuranga mu makwe no mu biriyo, bakaza bakahacuranga kugira ngo umenye ko nta konje bagira abahanzi. Na Satani kandi nta konje agira. Umusore yaje gucuranga mu kiriyo cy'uriya mugabo. Pramod हमेशा मुझसे कहा करते Pramod umugabo wanjye yajyaga amubwira थे, ताही बिसारते ngo dushyingure ahahise, की सुध ले। dutekereze ejo hazaza. लेकिन आज आगे कुछ Gusa uyu munsi ndi kureba imbere hanjye nkabona nta hazaza heza mfite pe. Gusa nsigiye nde? सालगिरह पे वो मुझे अकेला छोड़ के चले गए। Ibaze ko ansize twenyine, agapfa ku munsi w'isabukuru igihe twashakaniye. आया और खुद लेट आए। Yari yabwiye uriya muhanzi witwa Kashi ngo asaza ncurangire. Si buri muntu ubonye ku kiriyo ari kuri ruzi umufata mu mugongo umubwira ati: "Mpore rwose, condoléances." Hari igihe uba ari we wiyiciye umuntu we. हो गया। Umubyeyi akaba yiciye umwana w'umugore, akaba yiciye umugabo, mwebwe mukabona ari kurira muvuga ati: "Shobora mupfakazi rwose asigaye hehe se ubu koko?" Ko yago ari we wiyiciye umugabo. Umugore dore amarira ari kurira ubu kuko ndapfakaye, niwe wiyiciye umugabo n'umupfubuzi we. Mwe mukabona ari kurira mukavuga turiya mugore yaragoye, agorwa bwahe? Njye ko nta n'umuntu bunkigirira impuhwe, mwese nabonye muri babi. Abantu nzanira filime nziza nk'iyi nkabakubita mobile money yanjye, nkayabwira nti ndi muri MoMo, byibura iki n'iki, nsobanure ndi kunywa ku kantu bita iki n'iki, nkabona nta kintu mwohereje sha. Hano hari umukecuru, uyu mukecuru aturanye n'uriya mugabo wapfuye. Ukuntu aza yikabakabisha nk'aho atareba, arareba kure yo hano. Urebe suka hano ni muzima, ni umusore yibera muri geto nk'andi maniga yose, ni akageto. Umugore hano yambara ikimasike arebe ko akanguye umusore. Uyu musore ni umuhanga cyane, we yigize impumyi imyaka myinshi, nta kintu wamukangisha. Isukari ni ukayizana yibaraguza agira akira atya. Uyu musore ndi gukanga ntakangikera kuko si impumyi. Umugore yaje kuneka menye uyu musore ni muntu ki. Amazina nyakuri y'umugore bamwita Tabu, yarazikinnye shawe, yagukina ibifilime byinshi. Uyu aramureba aramucunga uyu mugore. Niko azana icyayi aho uno mugore aramune, ariko uyu mugore si muzima. Iyo wakoze icyaha nta muntu wizera, n'uruhinja iyo rukubonye uravuga ati: "Uriya rwana wabona rwaragwingiye rubasha no kuvuga," kandi ari uruhinja rw'umwaka cy'amezi. Nta muntu wizera. Umugore arangije akurayo uburozi asuka mu cyayi cy'umusore, arashaka no kwica impumyi. Nyagasani, asuka mu cyayi cy'impumyi uburozi, yongeramo ubundi burozi. Umusore ari kubireba, bari kumuroga areba. Umugore aranywa, umusore bamuhaye uburozi areba. Azi ko nzashaka ahantu njya nkigira impumyi nkabareba we. अच्छी बनाइए। Iki cyayi kiraryoshye. Ma'am, दानी घर पर भी यहाँ। Umukobwa we Danise wagiye umubwira akaza hano akaba ari umutoreze. It's very convenient for Hano mu rugo ngira piyano. Umusore yanze kunywa, ari gukomeza avanga atanywa, avanga atanywa. Bamushyiremo uburozi aravanga atanywa. Umusore azamura anywe, aravanga atanywa, arahuha atanywa, ariko kutanywa coffee ठंडी हो जाएगी। Nywa iyo kawa yawe idakonje. Oh ma'am. Urabizi, reka nzane biswi, reka nzane biswi. Ahita akimena abishaka. मुझे मालूम था। Nari mbizi kureba, nari mbizi. Umusore ahise amena icyo abishaka. नाटक। Rekera kwishisha. चश्मा उतारो। Kuramo ibyo birinete, ndabizi kureba, ndakubonye. Hi. Urebe, hey! Fake blind. Kubeshya abantu ngo uri impumyi, kumurasa kumbe nta masasu arimo. Meet fake gun. Nanjye imbunda yanjye ni iya fake sike. Umusore yarabarebaga byose. Hey! Umugore arabibonye, umusore bari baramuketse. Umugore yarasetse, asekana agahinda. Ma'am, I'm sorry. Madam, mbabarire. लफड़े में पड़ना ही नहीं। Ibibazo byanyu sinshaka kubyinjiramo. घर में आने क्यों दिया? बाहर से निकाल देती मैं। Uriya munsi ubundi iyo unsohora mu nzu sininjire, nari nzi kuri impumyi. Mrs D साहब सब Kandi umuturanyi yari ari kutureba. होगी बेचारी। Ubu yapfuye nawe. क्यों कर रहे हो तुम ये नाटक? Ubundi kuki ujijisha abantu ngo uri impumyi? As a musician मुझे लगता है कि जब मैं नहीं देख पाता अंदर से म्यूजिक और Nk'umuhanzi iyo nigize impumyi nibwo mbasha kubona focus nkacuranga ibintu bizima. I thought it was harmless. Ni igitekerezo cy'ubugoryi nagize, ariko ndavuga ati reka mbikore, ariko nta muntu nshaka guhemukira. कौन जानता है तुम्हारे इस experiment Ni bande bazi ubushakashatsi urimo bwo kwigira impumyi kugira ngo ubone uko ucuranga? किसी को नहीं पता। Nta muntu uzi ko ndi impumyi, wenyizera. Problem नहीं होगी। Nta bibazo nzaguteza nimba warisha abantu nibikoreba nawe abantu wishe. London जा, I'm going to London. Ngende ndakuva muri uyu mujyi wigira mu Bwongereza n'ubundi. चला जाऊंगा मैं। बैठो बैठो। Cara hasi tuganire. Nyagasani, uyu mugore n'umupolisi ukomeye bishe umuntu. तुमने दानी को तो कुछ नहीं बताया ना? Umukobwa wanjye Dani hari ikintu wamubwiye? Oya. क्योंकि देखो, Nyine दानी के father Pramod के साथ papa wa Dani ni Pramodi ठीक ही था। N'uriya mwana twari twishimye. Mohar is just a good Umve. और पम्मी तो मुझे सरप्राइज देना चाह रहे थे। Umugabo wanjye yashatse kunkorera surprise. मिला surprise. Ariko byarangiye wari utunguwe. बाहर ये सोचते कि मैं अंधा हूँ। Abantu bose bazi ko ndi impumyi, rero bivuze ngo ibyawe ntabyo nabonye. मैंने तो Nta kintu nabonye, madamu. So just calm down. We tuza, ntugire ubwoba, nta muntu nzaguteza mutananyicira ubusa. Umusore guhaguruka tangira kumva atameze neza. Umusore guhaguruka yikubita hasi, turashize. क्या हुआ? Bigenze bite, madamu? Turiya tuntu wamaye ni winjira nkarya washyizemo ibiki? Wangaburiye ibiki? Nyagasani, wangaburiye ibiki? Uyu musore yagaburiwe ibiki? Umukobwa icyo yakoze, madamu yarabanje afunga hano. Umusore sinzi ibintu bamugaburiye binjira. Uburozi bagiye kubushyira mu cyayi, ariko hari ibindi babanje kumugaburira bari kwinjira. Turashize. Bya bindi mupfa kurya ibintu muhawe n'abagore. Umugore amubonye yica umugabo we akaguha ikintu ukakirya. Rubanda muranatinyuka, cyane cyane umuntu bita Pazo, King Pazo. Cyakweze niko kiba kivuga ngo icyake nimba kinywa ibiki. Urebe hano hari ipusi, ubu nayo wabona yishe umuntu wishe abantu, avuga ati nire pusi zandiga. Umugore akomeje kwica abantu. Impumyi yacu sinzi ibintu bayihaye ibirozi, yikubise hasi, sinzi nimba idapfuye. Barakwereka hafi aho, hafi aho, hafi aho. Thank you. Hano hari uri kugura ibyo agura. हाय दीदी, दीदी। Bite, madamu? आप मुझे 50 रुपए। Hano hari video nshaka kukwereka ukama amarupi 50. ठीक है। Weyikande nubona iryoshye amadolari 50, amarupi nako. Ni cya cyana cyo muri karitsiye kimaze iminsi kineye kuri uriya musore ko ashobora kubareba cyangwa kureba. Hano abona umusore ari mu turimo two mu rugo, ari guteka icyayi cyane. Wese icyayi ntasanzwe agiteka, nanjye turi kumwe mpa 50 yanjye. Waririmbye si yihe? Umukobwa avuyeyo. Akashi, Akashi azi gusura Akashi. Akashi twasize bamuroze, sinzi nimba atapfuye. Katururi. Kingura hano wapi urebe. Arasona wapi? Kumbu yahise akingura yiyambarishije ubusa, yambaye ubusa arakingura kugira ngo bigaragare ko uriya musore yari ari kubikurikirana abinoza. Yana njye ndi hasi y'amafaranga nzayakurira. Video rero nkwereke wowe cyana cyaguze telefone ya Itel A58. मैं जानती हूँ तुम अंधे नहीं हो। Ndabizi ntabwo uri impumyi. Ese ni bande bandi uryamana nabo nyuma yo kunca inyuma kuri Simisi na Sofia? Reka nisobanure. Yahamagaye Sofia. Njye nanakurega kuri polisi kuri umutubuzi wigira impumyi. गाना लिखो। Noneho nakurega nabyo ukabyandikamo indirimbo. N'uwo yari agiye guhamagara ngo aregere yarakaye ngo yamuciye inyuma, bari no kumubwira tubeshye abantu ngo uri impumyi utariyo. Nabonye muri video y'akana kari gafite. Kumva umugabo noneho yabaye impumyi ya nyayo. Uyu musore nta muntu wamwizera, ntabwo yajya kuri polisi ngo abwire ngo njye rero burya ngo kera nabeshyaga abantu ko ndi impumyi nariyo, ngo nza kubona umuntu yica undi, ngo noneho barandoga mba impumyi, kandi bamaze imyaka bakubona imihanda uri impumyi, bahita bavuga ati ahubwo uri umusazi. Cya cyana cyaje hano yambaye bobodo. Y'umwana gukingura hano yarabyiboneye. Umwana uyu murara niwe wavumbuye ko uyu musore ari muzima, atari impumyi. None arabyiboneye, amaso yahumye. Uriya murara niwe ubizi. दिया क्या मतलब अंधा कर? Wamugize impumyi gute? कैसे क्या, 100 तरीके हैं। Nabisomye kuri interineti. Interineti wabonaho uburyo bwose. हो गया। Interineti nayo yaziye igihe ujya muri gukandikamo ati ni ibiki waho umuntu yabirya akaba impumyi, cyangwa se agahita apfa bigenze uku n'uku. क्या कोई Ibintu byose biba kuri interineti, ariko mwe ikibazo mujya kuri interineti mugiye kubaza ngo ni ibiki se ngo umuntu yarya ngo byongere akanyabuga. Njya mbona Savimbi buri gihe. ICU में एडमिट थी यार। तुम कौन सा फोन उठाती हो? तुम ही तो मैरिड हो। थी, तुमसे हजार गुना अच्छे आदमी से। Njyewe nari nifitiye umugabo mwiza no kukurusha. घर में gun लाने की जरूरत Icyo wakoze n'iki? Wazanye imbunda mu rugo uwo munsi. कोई कांड नहीं होता। Iyo utaza kuza ngo umwice ntabwo yari gupfa. भी कर देता मुझे। Wabona iyo utamwica ari no kumbabarira ko nari namuciye inyuma. और खून पे खून, मर्डर पे murder. Wigize umuntu mubi, akimara kudufata wahise umwica. Ubundi wamwiciraga iki, ko umugabo wanjye ubundi iyo utamwica abona ari no kumbabarira? Batangiye gusubiranamo, umupfubuzi n'umupfuburwe, umupfubuzi n'umupfuburwe. Ese ko aba bapfubuzi haba n'abasore bitwa abapfubyi? Ubwo barahararika abapfubyi n'abapfubuzi. Kwereka kuri none hari uwaje hano aza kureba agapasiporo ke ashyira mu mufuka. Umusore ni impumyi, amaze igihe agerageza kubaho yigize nk'impumyi, akishyura utuntu mu maso ngo atareba, kugira agerageze kwitwara nk'impumyi, kugira arebe ko abasha gufokasinga ku muziki we, agakora umuziki mwiza. Katururi ari mu nzu, baje kumuniga, baje kumuniga, baje kumuniga, bamwice bamukureho, ejo atazajya no kuvuga ngo इसको कैसे मालूम? Ariko mu gutaramubaga yabwiwe n'iki ko mfite tatouage y'ikigirwamana Shiva? Buriya nareba tukaba tugiye kuri kubaga umuntu watubonye. Umusore byarangiye batamubazi kubera iryo jambo yavuze. Bityo mbere yararebaga uriya mugore amugurishaga amatike, yajyaga yamugurisha akabona tatouage afite ku kaboko. Ari hano aryamye, yababwiye ati nubwo mugiye kunyica, ngo njyewe nabonye tatouage yenda kuzuza mugore mugiye kunkuramo impyiko. Uyu muntu arareba, ni umumene. Baje kumubyutsa kumukuramo impyiko, babiritse, babonye areba, baketse ko areba. सब ठीक है? Byose bimeze neza nyakubahwa tu. कुछ नहीं हुआ बहू। Byose bimeze sawa. ठीक है बहू। Bimeze sawa. Kwikora yumva ntabwo bamubazi. Good morning. Mwaramutse. Bagize ubwoba, baketse ko ashobora kuba atari impumyi. ठीक है बहू। Byose bimeze sawa nyagasani. नसीब वाला है। Ugize amahirwe. ये डॉक्टर तुम्हारा दोनों किडनी निकालने Uyu muganga ashaka kugukuramo impyiko ebyiri, वालों को 2 लाख मिलने वाला था। akatwishyura miliyoni 2. वो तुम बार बार 1 करोड़ 1 करोड़। Urangije utangira kutubwira ibintu bya miliyoni 10, miliyoni 10, turavuga ati izo nizo dushaka. तुमको कैसे मालूम मेरे हाथ पे शंकर? Ubundi wamenye gute ko mfite tatouage y'ikigirwamana Shiva ku kaboko? नहीं पहनती हो ना? Wambaye n'isari, amubwira ibara yasara akunda kwambara. की छोटी बहन लगती Ufite imisatsi y'umukara. हो। हाँ मुरली, तू तू छोटी Naho we Muriri uracyari muto. उम्र में भी और हाइट में भी। Uyu mugore aragusumba, yajyaga ababona bose. जैसे बाल हैं तेरे। Amubwira n'imisatsi afite ikarase. है ना तू? Ndetse uri umufana wa Aishwarya Rai, ndetse ufite n'ifoto ye ku kamoto utwara kuri ka karikisho. मुरली, ये शंकर भगवान। Yewe, uyu musore nubwo atareba wabona ari yaravukiwemo rwose n'ikigirwamana Shiva. Musore, uri kubeshya abantu ko uri impumyi? Madamu bamutinye. तेरी लाइफ की सबसे बड़ी लॉटरी हूँ मैं। Mushatse mwamfata neza nabakiza. बहू। Urashaka kuvuga iki? Mumfate neza mbakize, niyo magambo umusore yababwiye, ngo mumfashe neza nabakiza. Urebe filime yeah. Yaje hano Leonari, Leonari yeah. Fande yaje hano. Hello madam. Umutwe ejo barawumennye. All data records की इंक्वायरी थी। Nari nje hano ngo tuganire ku kirego cy'umugabo wawe wapfuye. Kumbe ntabwo aricyo kiba kimuzanye. Bano bararyamana ndetse bishe n'umuntu, baba bari mu mipango yabo. ये कैसे हो गया? Wakomeretse ute? कुछ नहीं, कल terrorist encounter था। Leonari, nagiye kurwana n'ibyihebe. अब दर्द हो रहा होगा ना? कुछ खास। Menya wababaye. अच्छा, वो आकाश तुम भागे। Akashi yacitse, turi kumuhiga. Akashi ni wa musore wacu w'impumyi. की गर्लफ्रेंड के जो फोन calls हैं। Telefone ya chérie we twayishyizemo udukurura amajwi, namuhamagara turamenya aho ari. Urebe. और ये सब तुम्हारा ना? Ibintu byose buno byabaye ibyawe, imitungo yose. Impumyi ishobora kuvuga. उसे। Iriya mpumyi yishake uyice, uhita acaho. Iriya mpumyi yishake uyice. Ati impumyi ishobora kuturaburiza. Umugore avayo aratashye, kuri yaje mu rugo iwe. Leonari, Leonari ino hano. Kugera hano asanga impumyi yaje mu rugo rwe iri kumwe n'umwana we, wa mwana biri mu kazi. Mrs Sinha. Madamu Sinha, nta kumutinya, nta no kumuhunga. Ejo nzagirondere. सोचा जाते जाते दानी से मिलता है। Nari nje guhura n'umukobwa we Dani mbere yuko ngenda. Wibuka mwigisha piyano. Nyagasani, umukecuru yikangamo. Uzi ko warahemukiye umuntu aho kugira ngo aguhunge akazi iwawe. मैं कहीं ड्रॉप कर दूं तुम्हें? Mutware ngo lift. हाँ, जरूर। Cyane, mpa lift, mpa lift urebe. Chinese लाऊं वापसी में? Ruri yaje hano. अगली ट्रेन एक घंटे बाद। Indi gari ya moshi iraza nyuma y'isaha. Wongere uvuze induru urebe ko abari muri gari ya moshi bakumva. Gari ya moshi ifite urusaku iri no kugenda, nta muntu wakumva uyirimo imbere. Urebe turi muri rwa rugo rw'uriya mugore aho nyakwigendera yapfiriye, Pramod Sinha. जिगर क्या चीज है, दो kidney A1। Bavuga ati umutima burya nta kamaro ufite, impyiko nizo zirenze. Umwana hano baramuhamagaye, kari ka kana Dani. जिगर क्या चीज है, दो Ese umurava umaze iki? Piece. Umutima umaze iki ko impyiko ari zo z'ingenzi mu mubiri wacu? Uraza ariko. बस दोस्ती की Ati ubushuti busigaye busaba amafaranga, umuntu kukubera umwanzi ibyo bikazira ubuntu. Ati ubushuti burasabwa kwishyurwa, ariko umwanzi we ntabwo umwishyura, umwanzi we ni ubuntu kumubona. Uyu mutima uri kwiyumvamo icyobo, icyobo cy'umukara. दिल है की गहरी खाई रे। Ati kubera iki uyu mutima uri kwiyumvamo icyobo cy'umukara? Wumve barakinga naho bashimutiye umugore, barashaka miliyoni 10. Urebe iminsi yakomeje kwica, bari kugaporoje. Iyo babaye bahamagara bati: "Ah, hari akadeal twagiyeho, nigacamo tuzagura icupa." Kumbe bashimuse umuntu hano bose yani izi miliyoni 10 zizaza tu, zizaza. Bari ku kadeal, hari agaporoje bari kwirukaho. Rebe. की गहरी खाई रे। Yeah. बताओ किसका? किसका? मेरा? Uzuye amaraso umuntu bahuye, bahuje. 1 crore कैसे मिलेंगे? Abaye ari we ntabwo nakagusezeranyije. Uriya mugore amaraso yahuye n'ay'uwo mukobwa wa shehe. उसका खून निकाला था। Uriya mugore wibuka ko twapimye amaraso ejo bundi? Nurse ने रूटीन चेकअप किया तो निकला jackpot. Abaforomo banjye barapimye, dusanga uriya mugore dukwiye ahuje neza n'umwana wa shehe, tugiye kumukuramo umwijima. Match हो गया। None icyiza क्या चाहिए? uriya mugore amaso ye ameze nk'ayawe, turayamukuramo neza, birahuje, tuyakwambika amaso y'uriya mugore wongere ubashe kureba. Bagiye kuyambika uyu musore. Rebe baca ku bakarani, ku baryakariho bagiye mu kazi. Rebe uyu mugore bagiye kumwica, bamubaga umwijima bawukuremo, bamukuremo amaso bayambike uno musore. Barambarana ubundi niko babyita ngo birambarana se, birambarana. Hari abantu baba bafite amaso yambarana n'imyijima yambarana bitewe n'ukuntu bapimye. Twasize bari mu nzira bagenda. Twigarukire hakuno, barakwereka hashize iminsi bari abantu biriya bibaye, bavuga ngo umugore bagiye hashize imyaka 2 ahantu hamwe se cyangwa ahandi mu Burayi. I Burayi, Ulaya, simbagejeje i Burayi. Barakwereka ka gakobwa, kano gakobwa turakazi gasigaye gateretwa n'umuzungu. Nta mafaranga ngo bagira, mwarabavumbuye noneho ko batajya bayatanga. Umukobwa rero, kano gakobwa turakazi kitwa Sofia, kakundanye na ya mpumyi yacu bita Kashi. Umuzungu yagahaye visa da, dore kageze asingiye hazageze umuntu mpa visa, tukabeshyanya ko dukundana, tugakora ubukwe, twageraho tugahita tubivamo. Kumbe kugira ngo yabonye ngo Akashi ari buze kuririmba. Akashi nyuma y'imyaka 2 yamumyi basigaye bamumanika ngo ari buze kuririmba hehe? Mu gihugu cyo mu Burayi, ahantu hamwe se cyangwa ahandi. Umukobwa yaje kureba iyo concert, niyo bosi ko basigaye bamwafisha mu Bwongereza ngo araririmba. Za kureba usanga niyo bosi ko mu Bwongereza basigaye ngahakubitira. Iyo ukuntu abatubuzi batwika, bosi ko ubumena bugejeje i Burayi. Yeah. Uyu mukobwa yaje kureba gusa, uyu mukobwa yaruka uyu musore areba, ntabwo aramenya ko uyu musore ari umutubu, byo gutubura byavuyeho kuko ntabwo akireba. Uyu mukobwa muheruka kera muzi ari umutubuzi, abeshya abantu ngo ntabwo areba sha. Katorore dushize imyaka 2 ntabwo baherukanaga. Imyaka 2 ni mikeya shawe. वो लड़ Oh. Umve. Yeah. Bosco araririmba, Bosco araririmba, Bosco araririmba. Vayo. Bose ni ukuza bamufelicita. Mu Rwanda niho hantu honyine ukora akazi neza ukabona abantu ntibari kugushimira. Bose baraza bamusuhuza, banamupfumbatisha nk'utudorari 100, utudorari 20. Sinkana ariko ngenda soba hano hari uwo yasuhuje. Yumva izi ntoki arazizi. Umukobwa ndabizi, urareba wibeshya. Sofiya. अब यहाँ लोगों को उल्लू बना रहे हो। Ubu tubuza bugejeje i Burayi nabo usigaye batuburira ngo ntureba. Ni inkuru ndende. Coffee. Tujye gusangira ikawa nyikunyuriremo iyo nkuru. Baje kuganira. Duhaye ni impimbano we. Uyu musore ni muzima, ni muryerye, ntabwo yari kwanga amaso. Urebe dore ukuntu abeshya abantu ngo ni impumyi. Urebe agakombe kari mu nzira ukuntu agakubise, arakareba neza arakabara. Mvire mu nzira nawe nikomereze. Uyu musore ni muzima, ahubwo ikigaragara yariye amafaranga muri uriya mugore we na wa muganga.